mwibarutse neza nkuko bisanzwe iyi ni yacano yacu Afrimason TV turi kumwe na Ketia ejo bundi hashize yarababwiye ngo aje gutwika amagini ndetse aramanutse rekaze ayakongore mwarabibonye cyangwa se mwarabyumvise yatwitse amagini karahava ndetse uyu munsi rero ngo aje gushyingura ivu cyangwa aje kubereka ko yayatwitse ndetse n'ivu yaza ryitwaje ngo arababwira ngembwa mu mazina yazo gusa ngo uyu munsi yaje kwibanda ku bagabo sinzi icyo yabapfunyikiye reka tumuhe umwanya n'ubundi umwanya arawusanganwe uhora ruwe njyewe mba ndi kuri kamera Professor Andashizo the King of GST muraho neza amahoro y'Imana nakomeza abane namwe turahari twagarutse ku bwanyu kuko ntago tuba twaje hano ku bwacu tuba tugira ngo tubigishe kandi namwe murebereho kandi kwigisha ufata ni byiza cyane murakoze none Ketia uyu munsi watubwiye ko ngo uri butuganirize uburyo abagabo bashobora kuba bapfubya abagore ariko bageraho ngo bakaza kwitotomba bavuga ngo abagabo abagore ntago bazi gutanga igituba neza cyangwa bazi kurongorana neza mwabagabo mwe namwe nubwo murenganya abagore ntimukajye muturenganya kuko natwe ntimukajye mwibwira ko tuzajya twifasha namwe mugomba kudufasha ikindi nanone ntitukajya tuba ibiti ngo mwibwire ngo nitwebwe twigize ibiti kuko nushimisha umugore wawe ukamurongora neza azishima azagukorera ibyo ushatse ntago y'amazi wifuza azayazana utayamuzanishije uzamurongora neza umunyaze numara kumunyaza y'amazi ushaka azaza none Ketia wavuze ko uyu munsi ngo uri bugaye abagabo ariko ndagusabye mu bagabo uri bugaye njyewe ntushyiremo kuko mama w'abana nagera mu rugo nkasanga umwuko n'amazi y'ubugari yabishyuhije akantwikira ku irembo kandi arabizi ko nanjye amagini nyatwika kubera ko uko nkorana nawe ibiganiro cyane mu rugo nta kibazo kikihaba umugore ntakimyoza aravuga ngo ariko se ngo kiriya gikobwa cyakwigishije ntabwo kizakorora umugabo mwiza naramubwiye ngo hariya tuba turi mu kazi ariko nta kindi kibyihishe inyuma none Ketia ni gute wakigisha uyu mugabo utazi kurongora cyangwa gutegura umugore we ese yabigenza gute gutegura umugore wawe ntabwo ari ibintu bigoye nta nubwo ari ibintu biruhije impamvu bitaruhije ni impamvu zingizi ntabwo umugabo azaryama areba hano ngo nawe uryame ureba iryiriya ngo wumve ngo muri buze kwihuza nyuma muhita mujya mu gikorwa nyirizina umugabo uramanza ukamukoraho ukamukora ahantu hose wamara kumukora ahantu hose ubwo nawe hagati aho ngaho ari kugenda yiyumvamo akuzamo gake gake noneho nyuma akaza guhindukira akakureba yamara kukureba rero sasa uba ufite ahantu ugomba kumukora wamukora mu mutwe wamukora mu matwi ibyo ntabwo bindeba kuko ni umugabo wawe mukora aho wifuza kandi ushaka ndabizi ntabwo azanga kumukoraho ari umugabo wawe hagati aho ngaho niyanga kumukoraho hari izindi mpamvu zizaba zihari cyangwa se azaba yaguciye inyuma rero nawe wa mugabo we ntabwo uzafata umugore wawe wareba iryiriya ngo nareba iryiriya ngo umubwire ngo hindukira se gira vuba vuba oya uramwinginga ukamufata nk'akana k'agahinja kuko nibwo ahindukira yishimye akavuga ngo nibyo ari byo byose ibyo ngiye gukora ndabizi kandi ndi kubyiyumvamo hagati aho ngaho rero namara kubyiyumvamo nawe ubwo azizana azagusanga imboro yawe azayifata ari wifatira ku giti cyiwe ayihe kuko ntago wowe mugabo ari ufite uruhare wenyine kuko n'umugore uruhare ararufite ese ni gute umugabo umugore yamaze gutegura umugabo n'umugabo arimo aramukorakora ese uruhare rw'umugore mu gutegura umugabo bigenda gute dufashe hera
mu musatsi umanuke mu matwi nibiba ngombwa no muzuru ukoremo umanuke mu gituza umanuke hasi ugenda umukabakaba nyuma nugera ku mboro ye nyirizina uyifate uyinyunyuze numara kuyinyunyuza ukore no hasi ku mabya ewan aho ngaho bizagenda neza aziketia uruhare rw'umugore mu kuryoshya imibonano mpuzabitsina warutubwiye none umugabo utaramenya ibyo byose cyangwa uburyo ategura umugore uruhare rw'umugore n'iki yakorera umugabo kugira ngo agire ubushagarira nawe yihutire kuba yafasha umugore kugira ngo aze kumuryohereza neza umugore wawe aragufata ahera mu musatsi agukoraho kuko ntago ahera mu matwi kuko ntago ariho harongora cyangwa harongorwa hera mu musatsi umanuke mu matwi niba ngombwa ukore no mu mazuru kuko ni umugabo wawe uri gukoraho none Ketia umugore amaze gutegura umugabo n'umugabo aramutegura aramukorakora impande n'impande umubiri wose ese uruhare rw'umugore mu gutegura umugabo ni hehe yakora ese yabigenza gute kugira ngo umugabo nagire ubushagarira nawe igihe ari bumanuke aze gutwika umugore wawe agomba kuguhera mu musatsi amanuka mu matwi agenda ahantu hose akora mu bwanwa mu mpemwe ewan akamanuka akagenda ahantu hose agukoraho akagera noneho ku mboro rero sasa mana we umva haba hahiye koko ya igeraho rero sasa kayifata kayonka agakora no kumabya hose ewan ibintu byose bikagenda neza wa mugore we ajya kuyisohoramo yumva yashize umva ajya kuyigushyiramo nawe umva wahiye ewan akirimo kiyaga kabisa ariko we ewe umugabo we ko mba n'ipantaro itangiye kubyimba bite Ketia ahangaha turi mu kazi gusa mbaye itabyimbye shobora kwitwa sematama ariko reka nkubwire nawe ukurikiye iyi Afrimason TV Ketia twazanye noneho arenze kuri Natasha arenze kuri Linda gusa ejo Natasha yararakaye cyane aravuga ngo ni gute ngo umwana ngaje mu kazi ngaje kunkura umugati ku munwa aho Natasha azazira hava mu mwe twashya cyangwa tuzabahuza ari babiri batwika amagini bombi Ketia na Natasha Linda nawe azaza hari igihe tuzabahuza ari batatu none Linda none Ketia amaze gufata ku mabya arayakabakabye arimo arayonka ese ahita yinjizamo cyangwa arabanza akajya ashima buhoro buhoro kuri rugongo ya nagahita yinjizamo aragenda agenda ashima kuri rugongo gake uwe mukobwa cyangwa uwe mudamu ufite amazi cyangwa woroshye ewan bigenda neza kuko n'umugabo wawe uko ari kugenda kurongora abari kubyumva nagwita winjizamo kuko winjijemo ashobora kubabara kuko utamanje kumworoshya nyine ngo yorohe kandi ibintu bitoroshye byose bikomeje biba intambara kandi izo ntambara ntabwo arizo tuba twaje kurwanira mu buriri ahubwo tuba twaje kureberamo ibyiza birimo none Ketia uratubwiye ngo kurongora ntabwo ari intambara ariko iyo abantu umugabo arimo arayahagera avuga ati yayiwe data we n'umugore avuga ati urakagira inka mugabo mwiza indimi nyinshi cyane ariko Ketia abantu bakeneye kumva ijwi umugore yakoresha igihe yumva imibonano mpuzabitsina yamubereye ubuki umugore rero wumva ijwi rye bitewe n'ukuntu umugabo yamuryohereje kuko ntago wakumva ijwi rye umugabo atamurongoye neza bamuryohereze ese waba utarongoye neza umugore wawe akagutakira cyangwa akakuririmbira oya abacecetse ari aho ameze nk'igiti ariko umugore warongoye neza ewana shaninka yayikugabira cyangwa akakugaburira kigali yose nuko yaba atayifite kubwira avugiye aho ngaho ibintu aba yumva ari amahoro aba yaryohewe aba afite uko yakiriye umubiri wiwe cyangwa se yumva yaruhutse
aruhutse yanatuje hagataho ngaho rero haranira mugabo haranira yuko umugabo umugore wawe akuririmbira umugore wawe agutakira biharanire wowe kuko ntago ari ngiye mugore uzajya igenda gutya gutya yibwira ngo ngewe ngo ndataka ari ngiye uri kubikora hoya nawe bishyiramo uruhare kugira ngo muririmbire mutakire twishimane mu buriri rwose wa mugabo we wa mugabo we wa mugabo rongora umugore wawe neza bitabaye ibyo ngiye byahanda gucika nigendereta none ketia umugabo wamaze kumutegura igitsina cye cyasheze cyangwa cyazuye umugara arakizanye akigejeje ku gituba utubwiye ko agomba gufata igituba agomba gufata imboro ye akajya yishimisha kuri rugongo buhoro buhoro igituba cyatangira kumena amazi ashobora gutangira gucumita cyangwa se bitewe nimba akunda no kunyaza akinyariza umugore we neza mu mahoro ese ketia umugore ashobora kunyazwa arongorewe inyuma kwa kundi umugabo ashimisha imboro kuri rugongo gusa bikaza kugeraho umugore arangiza kandi agasoza igikorwa yishimye yego yarangiza ukomeje gushima hariya kuri rugongwe